David byiringira umunani aravuga ati ngo niba nibongera kumutuma ngo bakakuntuma ngo nzakurasa ngo nibongera bakakuntuma nzakurasa abo bamutuma nibande dushaka kubamenya umuterabwoba bita byiringiro David cyangwa David byindi byiringiro umunani ukangisha ibikangisho by'ubwicanyi mu muribi ngwazanyita ngo nibongera kumutuma yanyandikiye David byiringiro abo bamutuma nibande account ye yo kuri TikTok imeze niko yanditseho ya commentinze avuga ati barafinda nibongera baka kuntuma nzakurasa kuri TikTok bakakuntuma nzakurasa ni habivugiye kiranire hafi na hafi haba mu Rwanda haba East African Community abicanye nkaba Afrika yose no kwisi yose bakurikirane abo bamutumaga avuze arimo kuvuga hano ni bande mu nyandiko ye atumwa na bande batumwa na bande kujya kurasa abantu arakangisha ikikangisho cyo kurasa ngo azarasa barafinda nindi muhamisiyo umusaza ukuri umunyapolitike mwiza wa mahoro agira ngo kugitse kikinyejana akurikije imyaka afite agira ngo urwo twasimbutse rwari ruto tugezeza ya magingo azi icyaha tugezeze bityo rero ibikangisho bajye babitwaririya igituma umuntu amera uruhara ntibakizwa banze bakimenye cyangwa amera imvi n'abafite agatoki kamenyereye gukumba maraso y'abandi mushire hasi birarura mukire hasi birarura kugira ngo Imana ikore imirimo yayo nk'aba ngaba bose ibatuze bature yature ntabwo ari we wiyatuje ku giti cye ahubwo ikiri ku bwenge bwe ikiri mu mutima we ikiri mu maraso ye nicyo kimuvugisha ikimwirukankamo ikimwivurugutamo nicyo kimuvugisha aya magambo nk'uyu David byiringiro unyandikiye commented barafinda nibongera bakakuntuma nzakurasa nibande bagutuma nibande bahora bagutuma ku mpora ishimutwa buri munsi buri gihe runaka naho ragashimutwa maze gushimutwa inshuro umunani mu Rwanda eshanu bamfunga bantera amapingo ku maboko no ku maguru no mu rukenyerero no muri serikeye ngo ba wigeze ugeramo muri serikeye akubita iminsi 120 muri serikeye icyo rero ibyo bikangisha ujye ubitwara kure izindi inshuro eshatu bantera ishinge z'uburozi ni wowe wandinze ni wowe wavuye ubwo bashimutaga inze iyamvuye indogora uko mwashimutaga bityo rero byiringiro David we umunani David byiringiro umunani kuri account yawe yo kuri TikTok mushira agapira hasi mwese abafite ingenga bitekerezo za kirimbuzi nkizo abana banyu batazazungura maraso yanyu y'ubwicanyi namwe mukurikije amateka yatambutse ayo magambo uvuga afite hapfufunyuka apfufunyuka mu bisekuru by'iwanyu bishobora kuba byararimbuye ikiremwa muntu nkomoko rero ikabira abantu bagukurikiranire hafi baruda kazina turuda duto tutarafatiranga muntu n'inshuti z'abaruda n'abatarabaruda n'imiryango ya David byiringiro uyu wiyise umunani mwese mubwire David byiringiro amagambo yabacira umuriro bene nkaba
y'ubwicanyi bashira gapira hasi kuko nta mukuru utagira mukuru we bityo rero hejuru y'ubwicanyi habayo mukuru wabo imana irabagenzura ikabagenzurira hafi ashobora kuba akora ubwo bwicanyi imana ikaba yamwohereza ba marayika bakamuhagarika umena maraso yundi ayawe akazakumiramo umbyo uko yikekaga yari yiyizi ko ari we ukaze cyane agasanga hari abakaze kumurusha nta mukuru utagira mukuru we rero bashira agapira hasi bicanyi bose mu Rwanda East Africa na Afrika bahungiye abanyarwanda mushira agapira hasi no ku isi yose imana ikora imirimo yayo murakoze cyane mwese abagize ba nabi abicanyi mwese mwitandukanye n'ubugizi bwa nabi mukizwe imana ibakire mu bazima birumvikanye.